Yes, ashimwe cyane. Amazina yanjye nitwa Mutware Joshua. Nari umusore ukunda ibintu bibi byinshi bitandukanye. Nari umusore unezezwa no kubaho arakaye. Nari umusore ukunda injyana ya hip hop iri muri style ya old school. Mbikunda cyane byarambase ndetse ubwo sinavuga n'ibindi byinshi bijyana nabyo, abakobwa, ibiyobyabwenge, nkagira ama accident bimwe bakabimvanaho kwa muganga, ariko muri ambisiyo zanjye ari byo bintu nirotera, ari byo bintu nifuza. Ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 8 2016 nibwo namenye ko hariho ubundi buzima umuntu yaryoherwa. Maze kuva icyo gihe numva ubutumwa bwiza, menya Umwami Yesu, Umwami n'Umukiza w'ubugingo bwanjye. Rero nawe ubayeho gutyo cyangwa se ubayeho mu bundi buryo, kuba wahindukira ugakurikira uwo mwami nawe akaguhindura. Rero nawe wakijijwe, ndagucallenginga kuba wakora ubu butumwa mu gihe cy'umunota umwe, tukabusangiza isi yose, tukareba ko hari abakizwa nk'uko wakijijwe mu izina rya Yesu Kristo.